Agiye guserebura n'abafana ba APR FC, yishimira yuko ekipe ya APR FC iraye ku mwanya wa mbere. Nk'uko mubibona, abafana ba APR FC bari kubyina, barishimira intsinzi kuko baraye ku mwanya wa mbere nyuma yo gutsinda ekipe ya Bugesera. Reka turebe ko Jangwani yakwemera kutuvugisha. Reka turebe ko Jangwani yemera kutuvugisha. Jangwani, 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 Jangwani! Uyu mwaka narabwiye, ubu ndimo ndava mva kuri mwenyekiti wa Semaji, njya ku byo bita Sa Jangwanovic. Iyi ni Club Giant, my brother. Iyi ni Club Giant, my brother. APR FC, APR FC irategura, bro, itegura abakinnyi bayo. Man, Marine nayo irabizi, ntabwo yari gukora ikosa. Aha, gira ikintu umbwira. Ekipe ya Marine ikinya na Rayon Sport, buri kanya Marine yatsindaga ibitego bibiri, Rayon Sport ikaza ikagombora. Nk'umufana wa APR, ni iyihe message wagenera abakunzi ba Marine babafashije guhagarika Rayon Sport mukaba ba mbere? Ni ukuvuga ngo Marine byo urabizi ko nta kipe itagira academy. Iriya ni academy kacu, ariyo mpamvu nabwiye Rayon Sport, ndababwira ngo nibajya ku Gisenyi kwa Marine, amanota 3 bazayasiga cyangwa bahasiga 2. Ariyo mpamvu nanjye rero ngira ngo mbwire afande ahubwo uriyobora ngo respect. Ndakubita saluti gutya, iyi saluti ni iya perezida wa Marine.